mu buzima nta uhora ameze neza, hari ubwo uzajya wumva muri we nta murara ufite, hari ubwo uzajya uhura n'ibicantege wumva imbaraga ntazo, hari ubwo uzajya wishidikanya wumva uri gusigara, hari ubwo wanacibwa intege, gusa uko byagenda kose ntugomba kwemera kuba watsindwa. Bitewe n'uko hari ubwo umuntu yumva hari ibyabura akaba yacika intege byatuma ibye birangira, twateguye iki kiganiro ngo tugane ku bintu 17 ugomba iteka kwibuka mu gihe wumva nta murara ufite. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikintu cya mbere cyagufasha gukomera ni ukutagiranya inzira zawe n'iz'abandi. Abantu dufite inzira zitandukanye, buri wese afite inzira ye, buri wese afite iherezo rye, kandi burya niyo mwahuza iherezo hari ubwo mutarigereraho rimwe. Umuntu agomba kumenya ko ari mu nzira ye n'abandi bari mu zabo. Kuba wabona umuntu ukavuga uturiya yaransize ndi imbere ntabwo bivuze ko ari mwiza ko we waciriweho iteka, ibi ntibizaguca intege mu gihe witeka uvugijwe no gukora ibiri ingenzi wiyobora uguma mu murongo wa nyawe. Ntukica intege, igihe cyawe wenda nibyo cyatinda ariko amaherezo kizagera. Ikintu cya kabiri ugomba guhora wibuka mu gihe wumva nta morale ni ukureba inzira waciyemo. Hari ubwo twita cyane ku byo dushaka tukibagirwa ibyo twagezeho twahoze twifuza kugeraho, ku byo duhanze amaso bya biri gutinda cyangwa tubona ibitwereka ko bishoboka ko tutazanabigira bikaba byaduca intege, umuntu akaba yakwishyira hasi icyizere kigatakara. Gusa buryo usubije amaso inyuma ukareba ibyo wagezeho, ukareba ibikomeye waciyemo bikarangira ugeze ku byo washakaga, byagutera imbaraga. Nibona ugiye gucika intege kubwo gutinya kutazagera ku byo ushaka, ureba ibikomeye waciyemo, nibyo ntuzabura ikintu byarangiye ugezeho kandi waratinye wikekeranya wibaza niba utazakigeraho, bikarangira rwose ukigezeho. Jya wishimira ibyo wagezeho, ibyo wagezeho nabyo biri mu mihigo wari ufite, nibyo kandi ntabwo wabigezeho mu buryo bwari bworoshye. Rero kwibutsa ibisitanza wahigitse byagutera imbaraga, ukabona imbaraga zo gukomeza guhagarara gitwari, morali ikagaruka. Ikintu cya gatatu cyagufasha kwiha morale ni uguhitamo kwishima. Mu buzima ntuzishima mu gihe cyose ibyishimo uzaba utarabigize intego nka ya kipe y'igasogi, rwose ibi bizaza, ibicantege bizaza, ibigukanda bizaza, imyanzuro myiza iteka si kwiza n'ibisubizo byiza, gukora ibyiza si kwiteka uzabona ibyiza, gukora iby'agatangaza iteka si ko witurwa iby'agatangaza. Ubuzima ni bugufi igihe icyo ari cyo cyose bwaducika, ubwo rero duhitemo kwishima. Umuntu bwe ni ugomba guhitamo kwishima cyangwa kubabara, tugomba guhitamo kwishima, ibyo byishimo bikaduha morale. Ikintu cya kane cyagutera ingabo mu bitugu ni ukudaha agaciro imbogamizi. Hari igihe umuntu amara igihe atekereza ku mbogamizi zikamuhuma amaso ntanarebe ibyazikuraho, amaso akazitubura zikangana umusozi, nuko ukabona utabyiviramo, nuko ukabireka. Nibyo ntugomba kwirengagiza ibyakugonga, kubyirengagiza byasa nka wa mugabo wambutse umuhanda yirengagije kwagendwamo n'imodoka, nuko agiteramo ibirenge biramugonza sangwa hagati mu mapine. Ahubwo umuntu abagomba kureba izo mbogamizi hanyuma kwiga uko azabicengeramo, agahatana akarwana akacana umucyo. Ikintu cya gatanu cyaguha imbaraga ni ukudaterwa igitutu n'ibigwi by'abandi. Buri wese ari mu nzira ze, uri kunyura mu nzira yawe, nanjye nuko ndi kunyura mu nzira yanjye. Buri umwe afite imisozi n'ibibaya byihariye mu nzira ye, ko umuntu ubona ari gushayininga none ameze neza ntibivuze ko yatwaye ibyiza byawe, ntibivuze ko udateze kuzashayininga nawe, kuko buri wese agenewe ibye. Wowe wita ku nzira zawe, igire ku bandi nibyo, ariko ntukigeranye nabo ngo wumve ko kuba bameze neza ko batwaye ibyawe byari bikugeneye, nawe ufite ibyawe, icyo usabwa ni ugukora urugendo rubikugezaho. Ikintu cya gatandatu cyagufasha kubona morale ni uko ibyo ubwirwa bitari byo uri byo. Nibyo hari abazaguca intege, wenda nayo hari abuca intege,
hari abazakwereka uburyo kibyo ushaka bidashoboka, bakwereka wenda n'ukuntu inzozi zawe ziciriritse, hari n'ubwo koko waba wumva inzozi zawe ziboneka ni by'ukuri zitaboneye. Abantu uzajya ubasangiza ibyawe banatanga n'inama, gusa harimo abasekanyi bacana intege, ibyo bazagucamo intege uzabareke. Ntukeneye ko isi yose kwizera, ntukeneye ko ibyawe by'ingirakamaro ku batuye isi yose. Icy'ingenzi nuko hari abazabakeneye ibyawe uko bangana kose. Ikintu cyakendwe cyagufasha kwiyongerera morale no kwita ku ntambwe utera apana kukunoza ibintu cyane. Mu gukora ubwo tuba dushaka kugera ku bintu kandi tukabikora neza cyane, mu kubishyira mu bikorwa hari ugusanga kubinoza byanze umuntu akaba yabura morale. Kwita ku kunoza ibyo urimo nibyo gusana none mu gihe byanze kunoga ntabwo ugomba kwica intege. Jya wita ku ntambwe ugenda utera ugenda ubinogereza mu nzira, naho ubundi witeye ku kunoza cyane bitanoga ntutuze wakwitera icyizere. Ikintu cya munani cyagufasha gukomera ni ukutaganyurira. Umuntu ntabwo akwiriye guta umwanya ku kintu kidafitiye umuntu n'umwe akamaro. Ntugomba kujya uhora uganyurira ufashe ibikugoye kukugora. Kuganya ntacyo byakumarira, ikinini bizana ni amashyari no kwica intege ukitera icyizere. Ubwo rero niba ushaka gukomera ntukajye ubyuka uganya. Ikintu cya cyenda ugomba kumenya mu gihe wumva uri hasi ni ukutari ibibi bikubaho. Uri wowe nturi ibi bikubaho, nturi amakosa warakoze. Kuba warakoze nabi wenda ntibivuze ko ugomba kwiyita ibyo bibi. Ugomba kwitandukanya n'ibi niba warabigizemo uruhare ukirinda kubisubira. Gusa kubona waraguye mu makosa ukumva ko uri nkayo byatuma nta cyiza wibonamo na gito. Ikintu cya cumi cyagutera imbaraga ni ukwishimira aho uri. Umuntu agomba kwishimira aho ari akamutera umwete wo gukora cyane akagera na hariya. Mu gihe wumva aho uri ntawe uba wibwira ko nahari utahagera, rero jya wishimira ibyo wagezeho hanyuma bigutera imbaraga zo kurwanira na biriya. Ikintu cya cumi na rimwe cyaguha morale ni ukutica intege. Nibyo wakoze nabi, nibyo wenda hari ibyo wishinja, gusa guhora wituka wica intege ukiyanga ukiyangisha n'abandi ntabwo ari byo. Mu gihe ubona waba warakoze nabi ugomba kwigira muri ibyo ugatangira inzira nshya. Ugomba kwibarura ukiyereka urukundo n'uhore wiyereka urwango. Ikintu cya cumi na kabiri dukwiye guhora twibuka ni uko ireme ry'inzozi zacu ari ryo rigena ireme ry'ubuzima bwacu. Ubuzima bwacu bugenwa n'ibyo dukora, ibyo dukora bigenwa n'ibiba biri mu mitwe yacu, bikavuga ko uburebure bw'ubuzima bwacu bugenwa n'ibiba biri mu mitwe yacu. Kwica intege ni ukwigwingiza, kwituka ni ukwiyima ibyagukuza, ubwo rero nawe ukwiye kwituka. Ikintu cya cumi na gatatu cyaguha imbaraga ni ukwibuka ko buri gihe uba wagerageza. Buri kigerwaho kiva mu kugerageza. Nawe ukora ibintu azi neza ko rwose bizakunda ijana ku rindi, ahubwo byose biva mu kugerageza. Utagerageza ntamenya buryo ki yari kwigeza kure, ubwo rero kugerageza birakwiye. Ikintu cya cumi na kane ugomba guhora wibuka ni uko iteka haba hari icyo wakora. Mu buzima hari ubwo umuntu yirengagiza udutambwe runaka agenda atera akibanda ku bitambwe binini ashaka gutera, ibyo binini bikamunanira kubitera nuko bikarangiriraho. Intambwe nto wagenda utera nizo kwiherezo wisanga ahubwo zigize rwa rugendo runini wagenze, ubwo rero n'udutambwe duto uyu duha agaciro. Ikintu cya cumi na gatanu cyaguha imbaraga ni ukumva ko utaciriweho iteka. Nibyo jo wenda wakomwe mu nkokora, wagerageje ibintu biranga byaranze wenda waranakwenwe, gusa kuba waratsinzwe ntahanditse ko wanditswe ku rupapuro rw'umukara. Ntukice intege kubera ibyanze, jya uhindukiriwe mu cyerekezo cya nyacyo ufatireho uce mu nzira. Ntukice intege kubera ibyanze, jya uhindukiriwe mu cyerekezo cya nyacyo ufatireho uce inzira zawe.
Ikintu cya 16 tugomba guhora twibuka no kumuvuduko tugereraho ku bintu ugenwa n'inyota tubifiti. Ubwonko bukora kuri komande wahaye ku muvuduko bwahawe. Iyo bweretse ko ibintu bikenewe cyane imbaraga ziba nyinshi, gusa iyo umuntu abweretse ko nta nyota nyinshi, umuvuduko uba muke. Abantu dukwiye kugira inyota. Inyota yihutisha ko umuntu yagera ku bintu, ubwo rero tugira inyota. Ikintu cya 17 cyaguha imbaraga no kwiha imbaraga. Mu buzima uko byagenda kose uje wiha imbaraga, uyubakira icyizere, wumve ko ufite ububasha bwo kurwana n'ibikugoye, kuko niwumva ko ntaho wabihera, ntaho uzabihera koko. Niba ruri mu bikugoye ukabumva nta morale muri wowe ufite, banza umenye ko mu buzima ibi bitazabura. Ibyo wagezeho bigutera imbaraga, ihakanya bugabo, reka kwigeranya n'abandi, kora ibiri ingenzi, reka kuganya, menya kutari ibibi bikubaho, kandi wuke kwite ko ufite ububasha bwo kwigobotora ibyaba bikugoye. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime, ndabashimiye.